umwana akivutse kugera ku myaka itatu, ni iki dusabwa nk'ababyeyi? Tuboneyeho kugira inama abangavu ushaka kugabanya ibiro, uko biba byiyongera muri iki cyiciro ntabwo ari byiza, kuko ni ibintu bisanzwe ngo kugira ngo bajye kuri taye ntabwo ari byiza. Aho neza, nitwa Ezekiel Hategekimana, nkaba ngiye kubagezaho ikiganiro igice cya kabiri kivuga ku mihindagurikire y'umubiri kuva umwana akivutse kugeza abaye ingimbi cyangwa umwangavu, ku bufatanye na Twimenye na Bwiza. Igice cya mbere twakibagejejeho aho twarebeye hamwe kugira ngo umuntu abe uko byagenze, isama riba ryabayeho, ese impinduka ku mwana mu nda zibaho ugereranyije n'igihe amaze kuvuka ni izihe. Ibyo twabirebeye hamwe mu gice cya mbere. Hanyuma tugiye gucumbukura n'igice cya kabiri ku byiciro by'ingenzi by'imikurire y'umwana. Birashoboka ko haba hari abatarabonye uko bareba igice cya mbere, nabashishikariza mbere yo gukomeza na kino gice cya kabiri kubanza mukareba igice cya mbere, birabafasha kubyumva neza kurushaho. Reka dutangire. Ibyiciro by'ingenzi y'imikurire y'umwana rero biri mu byiciro bine nk'ukuntu twabiteguye, kuva akivutse kugeza agejeje imyaka 19. Icyiciro cya mbere, abamaze kuvuka kugeza ku myaka 3, icya kabiri kuva ku myaka 4 kugeza kuri 6, haba ari agiye gutangira amashuri abanza. Hanyuma ikindi cyiciro cya gatatu kuva ku myaka 7 kugeza ku 9, aho haba yatangiye amashuri abanza. Hanyuma ikindi turaza guherukiraho ni ukuva ku myaka 10 kugeza kuri 19. Mbahaye karibu muri iki kiganiro. Reka dutangire n'icyiciro cya mbere, kuva umwana avutse kugeza agejeje imyaka 3. Turebe, turagenda tureba imigirire n'imikurire ye, ubuzima bw'imyororokere n'uruhare rwacu nk'ababyeyi cyangwa abandi barezi b'abana, icyo dusaba. Imigirire n'imikurire, umwana iyo ari muri kiriya kigero ku mezi 6 aba ashobora kwihindukiza akubika inda cyangwa se akagarama, yagera ku mezi 9 hari umwana bashobora kwicara, none yagejeje umwaka umwe abashobora guhagarara ariko ataratangira kugenda. Hanyuma kugenda abikora agejeje umwaka n'amezi 8. Muri icyo cyiciro naho umwana atangira kuvuga amagambo amwe, atangira kuzamuka yurira ibintu, asimbuka n'amaguru yombi, kandi aho ngaho akaba atabasha kugwa ku buryo bworoshye nk'ukuntu yari gisanzwe akiri muri mu mezi abanza. Hanyuma ku buzima bw'imyororokere, uriya mwana arangwa no kwikorakora ku gitsina cye, haba mu ruhame cyangwa yiherereye, abakunda gushimashima ku gitsina cye, akereka igitsina abantu nta hasoni aba yagatangiye kugira muri kiriya cyiciro. Akunda gushaka gukora ku mabere cyangwa se ubwanwa bw'umubyeyi we. Murabizi nk'abapapa iyo bakikiye abana, umwana akunda gukina akora mu bwanwa bwa papa wiwe. Hanyuma muri iki cyiciro umwana aba ashaka kwiyambura no gushaka kwambara ubusa akenshi. Hanyuma muri iki cyiciro kuva umwana akivutse kugera ku myaka 3, ni iki dusabwa nk'ababyeyi? Icyo dusabwa, turasabwa kuvugisha umwana kuko bituma amenya ijwi ry'umuvugisha. Kandi igihe umwana avuze ibitumvikana kuko ntabwo aba yakamenye kuvuga, turasabwa gusubira mu byo umwana avuga tukagerageza kumutega amatwi kuko bituma azabasha kuvuga vuba byihuse. Ikindi turasabwa kujya turirimbira umwana, tumusomera ibitabo kuko bikangura ubwonko, bityo bigatuma abasha gusobanukirwa vuba. Ikindi dusabwa, turasabwa kujya duha abana ibikinisho by'abana, akiyaga umwana agakinana n'abandi bana bari bonyine, ariko tukababa hafi tureba ko nta kibazo bashobora kugirana cyangwa se hari ibibazo bishobora kuba byabaho, kuko bituma umwana akura
mu mpande zombi, haba mu gihagararo, haba mu bwenge, haba no mu mibanire ye n'abandi. Turasabwa kandi gushyigikira umwana kumenya ibintu bishya, tunamutera amatsiko kugira ngo agerageze gusa n'uvumbura ibyo turi kumuteraho amatsiko. Hanyuma ku cyiciro cya kabiri ho, kuva ku myaka ine kugeza kuri itandatu, umwana atangizwa amashuri y'incuke, akarangiza akava muri kiriya cyiciro atangizwa amashuri abanza. Murabona kuri kiriya gishushanyo uburyo tugomba kuba hafi abana tukisanisha nabo, mbega bakishima. Imigirire n'imikurire kuri iki cyiciro kuva ku myaka ine kugera kuri itandatu ho, umwana akunda gukoresha ibikoresho byo ku meza igihe afungura, urugero nk'isahani se, ikanya cyangwa ikiyiko. Ahangaha kuri iki kigero umwana aba ashobora kubikoresha nta kibazo, kandi aba ashobora kwiyuhagira, nubwo wenda adashobora kubikora neza ariko aba ashobora kuba yabikora. Muri iki cyiciro umwana aba ashobora kunywesha n'igikombe cyangwa se umuheha kandi atimenaho ibiryo. Hanyuma ashobora kwikoresha ibintu bimwe na bimwe nko kwiyambika n'ibindi n'ibindi. Ashobora no kugenda yiruka mu gihe akina kuri kiriya cyiciro. Hanyuma kandi aba ashobora kumenya icyamuhutaza akaba yakirinda akakigendera kure, kuko aba atangiye kugira gusobanukirwa ibintu bimwe na bimwe. Ku buzima bw'imyororokere ho rero biba bimeze bityo. Aha ngaha umwana nawe aba akunda kwikorakora ku gitsina cye ku bushake, rimwe na rimwe abandi bantu bamureba nabwo nta kintu biba bimubwiye. Kandi agerageza kureba abandi bantu bambaye ubusa cyangwa se biyambura. Aha ngaha aba afite amatsiko agira ngo arebe ese baba bameze nkanjye, se ashaka gucukumbura. Kandi umwana aba ashaka kwigana bimwe mu biranga umubano w'abantu bakuru, se nko gusomana n'ibindi. Umwana hano aba ashobora kuvuga amazina y'ibitsina, n'ubwo haba hari abantu benshi ntago aba azi icyo ari kuvuga, ariko nta soni zo kuvuga ibitsina aba afite. Hanyuma muri iki cyiciro ho turasabwa iki nk'ababyeyi, kuko umwana ufite amatsiko ashaka gucukumbura, ese ni iki twafasha umwana kugira ngo imikurire muri za ngero zose uko ari eshatu zigerweho? Turasabwa gukomeza gusomera umwana ibitabo, tugaha umwana umwanya wo gukina na bagenzi be kuko birafasha. Kandi turasabwa kwereka umwana ibyo agomba gukora n'ibibujijwe, kandi tukamwereka n'impamvu. Tuvuge urugero, niba tumubuza gukinisha icyuma, tukamwereka impamvu ko gishobora kumukata. Gukinisha umuriro ko atari byiza, tumubwira ko ushobora kuba wamutwika, akabisobanukiwe, atari ukumubuza gusa tutamubwira impamvu turi kubimubuza. Turasabwa kandi kwigisha umwana ururimi, kuko ntabwo aba yakamenye kuvuga neza ibintu byose. Kandi tugatoza umwana wacu kugira ikinyabupfura, tugatoza umwana kwikemurira utubazo tumwe na tumwe yagenda ahura natwo. Wenda hano twafata nk'urugero, se arimo kugenda arasezigahambuka, uburyo ki yakongera akazizirika ibintu bikagenda neza. Hanyuma kandi muri kino cyiciro turasabwa kwemerera umwana mu mahitamo yiwe, ni ingenzi kuko bimufasha gukura azi kwifatira umwanzuro. Urugero, n'igihe tugiye kumwambika icyarambara, icyo agiye guki, igihe ari gukinire, igihe cyo kurira, mbega akagenda agerageza kwifatira imyanzuro mu bimukorerwa. Icyiciro cya gatatu ho ni ukuva ku myaka irindwi kugeza ku icyenda, umwana aba atangiye amashuri abanza, kandi hano mwana aba aciye akenge. Hanyuma imigirire n'imikurire kuri iki cyiciro ho biba bimeze bityo, kuko umwana aba atangiye ishuri. Reka turebe uko biba bimeze. Hano abana baba bamaze guca akenge, bashobora gusobanura neza bimwe mu byo batekereza nta gutegwa, kandi bakura byihuse mu gihagararo, bagira imbaraga, kandi bagakina imikino ubona isaba imbaraga.
murabizi ko muri iki gihe abana barangwa no kwirukanka cyane, aho basaba bakina na biriya bikinisho byabo bibasaba imbaraga nyinshi. Hanyuma bagira inshuti cyane abo bahuje igitsina. Usanga abahungu bakina umupira w'amaguru, urwo ni urugero, n'abakobwa bari gukina akatenesi se cyangwa se ya mikino y'abakobwa mu itsinda ryabo ry'abakobwa, n'abahungu nabo bari gukina ukwabo. Ku buzima bw'imyororokere ho biba bimeze bite? N'ubundi wa mwana muri iki cyiciro aba akorakora ku gitsina cye ku bushake, ariko noneho hano haba yiherereye kuko aba yamaze guca akenge ko atari ibintu byiza. Bakina imikino iganisha ku mibanire y'urugo, usanga bakina bakitoramo ngo umwe ni umupapa abandi ni abana, mbega bakora iby'abana, bakora ubukwe bw'abana. Hano bagerageza kureba abandi bantu bambaye ubusa cyangwa se biyambura, baba bagifite amatsiko yo kureba uko abandi baba bameze. Hano ku myaka ya nyuma ishyira ku icyenda, noneho batangira kumva inshuti zabo zaba abo badahuje igitsina. Abahungu batangiye kwiyumva ko inshuti ye yaba umukobwa kurusha uko yaba umuhungu, n'abakobwa nuko nguko biba bimeze. Hanyuma hano turasabwa iki nk'ababyeyi? Turasabwa kwita ku mwana tumwereka urukundo rwa kibyeyi, dutoza umwana kwifatira inshingano, kandi tugashimira umwana ku byo yagerageje gukora akanabigeraho, nubwo yaba atabigeze ariko tukamuha courage kugira ngo n'ubutaha ashishikari gukora. Kandi turasabwa kuganiriza umwana ibijyanye n'inshuti ze ejo hazaza, ukamubaza se ejo wumva bizaba bimeze bite, wumva uzavamo iki, mbega ukagerageza kumubaza utubazo dutuma atekereza. Hanyuma kandi turasabwa gutoza abana gutekereza ku ngaruka nziza cyangwa imbi z'ikintu icyo ari cyo cyose bagiye gukora. Yaba agiye gukora ikintu akabanza akareba ingaruka bishobora kumugeraho cyangwa se ibyiza byavamo, bituma umwana akura azi ubwenge. Ku cyiciro cya kane ari nacyo cya nyuma, kuva ku myaka 10 kugera ku myaka 19, ni icyiciro cy'ingimbi n'abangavu. Reka dutangire tureba, ese ubundi iyo bavuze ubugimbi cyangwa ubwangavu biba bisobanuye iki? Ubugimbi cyangwa ubwangavu ni igihe umubiri w'umuhungu cyangwa umukobwa ugira impinduka nyinshi, kuko imisemburo myinshi iriyongera muri kino cyiciro. Igihe umuhungu cyangwa umukobwa atangiriye ubugimbi cyangwa ubwangavu, aho twabibutsa ko biba bitandukanye bitewe n'imibereho yabo, kuko tubaho bitandukanye. Umwana nabaho neza bizatuma atangira icyo ashobora kuba yatangira icyo cyiciro hakiri kare, kandi nagira imibereho mibi ashobora kuzagitangira atinzeho ugereranyije n'uwabayeho neza. Ubwangavu butangira ku myaka 9 kugera kuri 14, naho ubugimbi bugatangira kuva ku myaka 10 kugeza kuri 15. Gusa ku myaka 19 kugera kuri 21, buri wese yagakwiye kuba yaraciye muri bino bihe by'ubugimbi cyangwa ubwangavu. Ubwo aramutse atarabiciyemo cyaba ari ikibazo. Ese twakwibaza ni mpamvu ki ari ngombwa ko twaganiriza ingimbi n'abangavu tukababa hafi? Ahantu rero ni hahandi umwana adafite ibibazo byinshi, kandi haba hari impinduka zigiye kuzamubaho, haba ku muhungu cyangwa ku mukobwa. Ni byiza rero kubaganiriza bakazabitangira babizi. Murabizi ko Umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo uburere buruta ubuvuke. Hari abana rero bashobora guhura n'ibibazo kubera ko bataganirijwe, batitaweho muri iki cyiciro. Niyo mpamvu ari byiza kubitaho. Ikibigaragaza, mu mwaka wa 2018 ku isi, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana ryatangaje ko abana bafite imyaka kuva bakivutse kugeza bageze ku myaka 19 bafite virusi itera SIDA ari miliyoni 2,8. Murumva ni umubare munini. Naho abandura virusi itera SIDA buri munsi bakaba bagera kuri 980 ku munsi umwe. Murumva ko ntabwo ari umubare mutoya. Mu gihe abana b'ingimbi n'abangavu bafite imyaka kuva ku 10 kugera kuri 19 muri cya kigero nyirizina,
abanduye virusi itera sida muri 2018 bagera kuri miliyoni imwe n'igice kimwe. Murumva ni umubare munini. Hanyuma muri Mutarama muri uyu mwaka wa 2020, Umuryango w'Abibumbye wita ku buzima wo ugaragaza ko abangavu bafite hagati y'imyaka 15 kugera kuri 19 batwise ari miliyoni 21 ku mwaka. Kandi murabizi ko mu Rwanda tugera kuri miliyoni 16, ngo none utekereza 21 ku mwaka umwe. Murumva ko ni umubare munini cyane abangavu baba bari kwangirika. Kandi ahanini usanga biterwa n'uko hari abantu babashuka, ariko nabyo bikagirwamo uruhare natwe nk'ababyeyi kuba tutarabaganirije izo mpinduka zizabaho, kugira ngo babe babizi atari ibintu bibatunguye, bityo bakarushaho kumenya kwirinda no guhakanira abo babashuka. Twakwibaza ngo igihe ubugimbi cyangwa ubwangavu bimara igihe kingana iki ubundi? Mu busanzwe ubugimbi cyangwa ubwangavu bimara hagati y'imyaka 2 kugeza kuri 5. Igihe umuhungu cyangwa umukobwa akura mu gihagararo vuba cyane, kuko hano ingimbi cyangwa umwangavu muri iki kigero ashobora kuba yakwiyongeraho santimetero zirenga 10 akura mu bugejuru. Urumva niho umubiri ugakora cyane, imisemburo igakora cyane. Nk'uko mubibona ku gishushanyo, hari impinduka ziba zatangiye kuba ugereranyije na mbere uko byari bisanzwe, aho usanga nk'abangavu batangira kugira bino bimenyetso bikurikira: hari ugukura vuba mu gihagararo, gutangira kumera amabere, kumera imisatsi ya kabiri, ku myanya myibarukiro, kumera incakwaha, kwaguka kw'amatako, mu rukenyero ho hakaba hatoya, hakabaho guhinduka k'uruhu rwo mu maso no mu mugongo, kuko imisemburo iriyongera, bito imvubura nazo zikiyongera zikavubura birushijeho, ibinure bikiyongera, noneho bikaba byatera wa mwangavu wacu cyangwa se ingimbi icyo bita ibishishi. Hano abangavu batangira kujya mu mihango, hakabaho no gukura ku myanya myibarukiro. Hano muri iki cyiciro icyo twabwira ko cyitonderwa kuri kubangavu bacu, ni uko habaho kubyimba kw'imoko, kuko amabere aba atangiye gukura, kandi mu bisanzwe nyuma mu gihe cy'umwaka kugeza ku myaka 2 habaho kujya mu mihango. Iyo bira bimenyetso byatanga amabere yatangiye gupfundura, atangira kujya mu mihango. Habaho no kwiyongera ibiro, ni ibintu bisanzwe. Hakabaho kuzana amatemba buzu rurenda mu gitsina. Ibi byose ni ibintu bisanzwe, kuko biba bigaragaza ko imisemburo iri gukora akazi kayo neza, bitandukanye no kuba bamwe batekereza ko aba ari uburwayi cyangwa ikibazo. Oya, ni ibintu bisanzwe. Kandi ahangaha tuboneyeho kugira inama abangavu, ushaka kugabanya ibiro uko biba byiyongera muri iki cyiciro ntabwo ari byiza, kuko ni ibintu bisanzwe ngo kugira ngo bajye kuri taye ntabwo ari byiza. Noneho reka tunyarukire ku ngimbi. Ingimbi iyo biba bimeze bite? Ndagira ngo murabirana ku gishushanyo ko hari n'itandukaniro ku mwana w'umuhungu utaragera muri kiriya cyiciro n'uwakigezemo, nk'uko muri kubibona ku gishushanyo. Ibimenyetso agira ni ibi bikurikira: hari ugukura mu gihagararo, kwiyongera kw'ingufu z'umubiri, kumera ya misatsi ya kabiri n'incakwaha, ubwanwa n'imwemwe nabyo bikaza, agatangira kaniga ijwi, hakabaho kwaguka kw'ibitugu n'igituza, kandi hakabaho kwihoteraho, n'imyanya myibarukiro igakura ikaguka. Reka tuvuge ku byerekeye gusohora ku bahungu. Uko umubiri w'ingimbi ugenda ukura, ni nako umusemburo bita testosterone nawo ugenda wiyongera, bigatuma abasha kwiroteraho no gusohora. Iki akaba ari ikimenyetso simusiga ko aramutse akoze imibonano mpuzabitsina n'umukobwa cyangwa se umudamu uri mu gihe cy'uburumbuke, ahangaha yamutera inda. Ku byerekeye imihango ho, estrogene na progesterone nayo ni imisemburo
ku bangavu nayo muri iki kigero iriyongera, noneho uko kwiyongera iyo misemburo akamaro kayo itegura gusama. Iyo bitabaye isama rero cya gice cy'imbere ya nyababyeyi bita endometrium kirasohoka mu bwoko bw'amaraso ari byo bita imihango. Kandi twibuke ko mu busanzwe imihango iba hagati y'iminsi itatu kugeza kuri irindwi. Murakoze cyane rero n'iki kiganiro twari tubafitiye. Ndizera ko hari ibyo mwungukiye muri iki kiganiro. Tubashishikariza ko byinshi muri iki kiganiro mwasoma description kuri ya video yacu, mwahakura amasomo arambuye. Murakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.